Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, Amen. Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi ku wa kane tariki ya 12 ukwezi kwa 9 2024. Turahimbaza abatagatifu Stratoni, Tasiani na Silivini. Abizihiza amazina babo bifurije umunsi mwiza. Kwa kane ni umunsi dusabira abasaseridoti. Ni umunsi kandi turangamira Yesu mu Ukaristiya. Iyo myitozo yombi uyu munsi tuyigerageze. Aho gutera amabuye n'intosho abasaseridoti tubasabire, hari natwe twegere Yesu kuko niwe rumuri rutazima. Isomo rya mbere turisaba mu ibaruwa ya mbere Mutagatifu Pawulo n'umwanditsi w'Abanyakorinti, umutwe wa 8 umurongo wa 1 kugeza ku wa 7 n'umurongo wa 10 kugeza ku 13. Bavandimwe, ku byerekeye inyama zatuye ibigirwamana, ni koko twese tubifitemo ubujijuke nk'uko mubivuga. Nyamara ubumenyi butera kwirata naho urukundo rukajijura. Niba hari uwibwira ko hari icyo azi, ntaragezaho kumenya uko bikwiye. Ariko niba hari ukunda Imana, uwo nguwo azwi n'Imana. Ukunda Imana azwi n'Imana. None se byaba byemewe kurya inyama zatuye ibigirwamana? Tuzi ko nta kigirwamana kibaho ku isi, kandi ko nta yindi Mana iriho usibye Imana imwe rukumbi. Koko nubwo hariho ibyitwa Imana byinshi mu ijuru no ku isi, koko kandi ibigirwamana n'ibikomerezwa ntibibarika. Kuko kuri twe habaho Imana imwe, ariyo mubyeyi wa bose, mubyeyi byose biturukaho, ari nayo tugana. Hakabaho na Nyagasani umwe, Yesu Kristo, ari we ubeshaho byose, natwe tukabeshwaho nawe. Ariko bose siko babifitemo ubujijuke. Hariho bamwe bakiva mu by'ibigirwamana, maze baba bari inyama zabituwe, umutima wabo udakomeye ukabemeza ko bahumanye. Koko se umunyantege nke aramutse akubonye urira mu ngoro y'ibigirwamana kandi witwa kujijutse, ntiyaboneraho akarya izo nyama zatuye ibigirwamana kandi umutima we utabimwemerera? Bityo rero ubujijuke bwawe uzawugushije umunyantege nke, kandi ari umuvandimwe Kristo yapfiriye. Muri uko gucumurira abavandimwe banyu mubakomeretsa ku mutima usanzwe udakomeye, ubwo ni Kristo muba mucumuriye. Kubera iyo mpamvu, n'ibyo kurya bigusha umuvandimwe wanjye, nzazi no kwinyuma inyama burundu aho kugusha umuvandimwe wanjye. Iyo ni ijambo ry'Imana. Kuba umukristo ni ukwita ku bandi. Mu buzima duhura n'abantu banyuranye. Hari abantu bakomeye mu kwemera, ariko hari n'abandi bantu bajegajega, akantu gato gahita kamuryamisha. Rero dufite responsibility, dufite inshingano zo kwita ku banyantege. Ushobora kureka gukora ikintu atari uko wowe hari icyo kigutwaye, ahubwo kugira ngo utagira uwugusha. Nkanjye Seri Makire, hari inzira ntanyuramo, hari ibyo ntakora nubwo naba mbyemerewe. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo byose turabyemerewe, ariko byose siko bidufitiye akamaro.
ubu ngubu twe muri kongregasiyo yacu biremewe ko wakwambara vuwale cyangwa se ntuyambare ugaragarije abayobozi impamvu ariko mu muco wacu vuwale ifite ikivuga gitandukanye n'umuco w'abanyaburayi n'umuco wakuyikuramo nahura n'umuntu akavuga ati se ibyo wadukanye nini iseri makiri yavuye mu babikira n'ibindi n'ibindi hari abihaye imana mu bindi bihugu bambara amapantaro ariko mu rwanda ukubitanye n'umubikira wakubisemo agapantaro induru zavuga kubera iki si uko ari icyaha yakoze ariko hari umuco hari uko abantu bamuzi hari ibyemewe bitananditse mu mategeko y'abantu hari n'ibitemewe bitanditswe mu mategeko y'abantu ntuzajye rero uwugusha uramutse ugiye ukagenda mu kabari ugasanga wiyegura imana umubikira nka Seri Makire yafashe inzoga imara irirenza rirenza ntekereza ko byakugusha bavandimwe tumenye kubaho ku buryo bushyira mu gaciro umunyantege nke twe kumusitaza no kumugusha ariko umunyantege nke nawe ntuzahere ku munyantege nke bwawe uhorurira ndo umunyantege nke nimungushe ukwiye gukura nawe ntugushwe n'ibibonetse ibyo aribyo byose ibije byose bihuha ntibiguhitane kuko iyi si ntabwo ikingiye ntabwo itwikiriye uzahura n'abeza ariko uhure n'ababi reba imana uyikomereho uyubakeho ibindi byose ni amahomvu tujijuke mu bijyanye no kwemera umenye ko gukurikira imana bisaba kuva mu bujiji dore ko hari n'abayoborwa n'inzini njiji bakazikurikira zikazabagusha mu mwobo umuntu akaduka akaza akakubwira ati neretswe ubuzima bwawe ngiye gutya na gutya ibiki n'ibiki kandi wari n'umuntu waperereje amakuru yawe cyangwa se n'umuntu ugushakaho inyungu runaka umuntu akaza ati tandukana n'umugabo wawe tandukana n'umugore wawe imana yabimbwiye ukabinjiji ukabikora umuntu akaza kuko yakubonye w'ubukire runaka tandukana n'uwo mwashakanye ariko arashaka kurya twatunda ufite bavandimwe tube maso kandi tujijukirwe n'ibyo turimo kuko ntabwo Imana ikorera mu kajagari Imana ikorera mu rumuri ariko mwabonye Imana itandukanye abashakanye iyo Imana mwayibonye he hari amadini yateye ubungubu atandukanya imiryango ugasanga umuntu ngo ni pasteur akakwereka ati uriya mugore wawe uriya mugabo wawe ni umupagani uwo mupasteur niwe mupagani mugendere kuri afite sekibi rero Paul umutagatifu aratubwira ko Kristo yapfiriye abanyantege nke ariko si ukugira ngo tugube mu ntege nke ni ukugira ngo tugire ubuzima kandi duhagarare twemye ntugahore rero witwaze intege nke zawe ngo ukunyuzeho wese agukoreshe icyo ashaka kandi nawe ukomeye ntukagusha umunyantege nke kukuriya Imana izamukubaza turazirikana Zaburi 138 nyagasani nyobora inzira wigishije kuva kera inzira z'uhoraho ziraboneye sinzazihindagure kandi sinzazishyire ku ruhande ngo niyobore kuko asigaye n'abantu biyobora akiyobora aho ashatse ariko akenshi uwiyobora iyobora mu nzira mbi Ivanjili ntagatifu turayisanga kwa mutagatifu Luka umutwe wa gatandatu umurongo wa 27 kugeza kuri 38 muri icyo gihe Yesu abwira rubanda ati mwe munyumva reka mbabwire nimujye mukunda abanzi banyu mugire neza ababanga mwifurize neza ababavuma musabire abababeshya nihagira ugukubita ku itama umutege n'irindi nihagira ukwambura igishura cyawe ntumwimene ikanzu yawe ugusabye wese ujye umuha n'ukwambuye icyawe ntukakimwake kandi uko mushaka ko abandi babagirira aba ariko namwe mubagirira niba mwikundiye ababakunda gusa mwabishimirwa mute
ko n'abanyabyaha bakunda ababakunda. Bisubiye kandi niba mugira neza babagirira neza namwe mwabishimirwa mute ko n'abanyabyaha babigenza batyo. Kandi nimuguriza gusa abo mwizeye ko bazabishyura mwabishimirwa mute. Abanyabyaha bo ntibaguriza abandi b'abanyabyaha bizeye ko nabo bazabagenzereza batyo, ahubwo nimujye mukunda abanzi banyu, mugire neza kandi mutange inguzanyo mutizeye inyiturano. Ubwo rero ingurano yanyu izaba nyinshi kandi muzamubaye abana ba nyirijuru, kuko agirira neza indashima n'abagiranabi. Nimuhe abanyampuhwe nk'uko so ari umunyampuhwe. Ntimugashinje abandi namwe mutazashinjwa. Ntimugacire abandi urubanza namwe mutazarucirwa. Nimubabarire abandi namwe muzababarirwe. Mujye mutanga namwe muzahabwa. Ikibo gishimishije, gitsindagiye, gicugushije, gisheshekaje nicyo bazabuzuriza, kuko igipimisho mugeresha ari cyo muzasubirizwamo. Univaji ntagatifu uyu munsi Yezu aratubwira ibikomeye, ati reka mbabwire mwe munyumva. Iyo tugiye gusoma aya magambo y'ukuntu Yezu atubwira gukunda abandi bacu, hari uhita wumva Bibiliya akavuga ati reka ibi ngibi ntabwo Imana izaba imbaza. Ubusa Imana yo ni injisite, ubusa Imana yo ntibona ko ibintu biremereye. Hashize iminsi mike hari inama twari turimo twiga ku bijyanye no gukira ibikomere by'amateka yacu nk'Abanyarwanda. Nagize rero umugisha wo kuba muri iyo nama ya Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro, aho twahawe ubuhamya n'umugore wacitse ku icumu ari kumwe n'umugabo wamwiciye, umugabo we n'umuryango. Bavandimwe, kubona umuntu yicaranye n'uwamwiciye ubwabyo ntabwo ari ibintu byoroshye. Aho niho ubonera rero imbaraga z'Imana. Baduhaye rero ubuhamya ukuntu umugore yabanje kugira umutima mubi wo kumva yakwihorera, yahora n'uwo muntu wamwiciye yari amaze gufungurwa agaca ku ruhande, ariko uwamwiciye nawe yahoranaga ubwoba yamubona akiruka. Kuko burya gucumura bituma twunama, gucumura bitumaramo ubwigenge n'ubumuntu. Ariko se ninde wateye intambwe ya mbere? Ni uwiciwe. Yagize ubutwari aragenda ajyana na padiri mukuru, ajyana n'abandi bakristu, aza amubwira ati narinje kukubwira ngo ndashaka ko dukora urugendo rw'amahoro. Ariko arabanza aramubwira ati ni wowe wanyiciye koko, ibyo numva nibyo? Ati nibyo. Umugore aramubwira ati ndakubabariye. Umugabo arapfukama amarira amanuka ku maso, aramubwira ati narabuze imbaraga zo kukugeraho, nari nzi ko wanyica. Bavandimwe, hari abantu bateye intambwe, Imana ibasingirizwe. Wowe rero ugeze he? Wenda warishe, wenda waranafunguwe, ushobora no kwica ukaba utarafunzwe, ugeze he? Wenda wariciwe, ugeze he mu rugendo rw'imbabazi? Wenda uri hanze y'igihugu, wowe se ugeze he mu rugendo rw'imbabazi? Gusaba imbabazi no kuzitanga. Bavandimwe, turacyafite urugendo rurerure. Abantu bikomeyeho banze gusaba imbabazi. Abantu benshi babanye n'icyaha, si no mu nzira gusa y'ibijyanye na Jenoside yakorewe Abatutsi, si no mu nzira gusa y'ibijyanye no kwica no kwicirwa, ariko hari n'ibindi byaha bikomeye dukora. Ushobora kuba waramuhemukiye umuntu amafaranga, ushobora kuba waramuhemukiye mu buryo n'ubu, waramwambuye inzu ye, waramwambuye isambu, waramwirukanishije ku kazi, waragize ubugome ubu n'ubu, wararoze umuntu agapfa.
n'ibindi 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 ugeze he mu nzira y'ubwiyunge n'uwo wahemukiye. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo uko ushaka ko abandi bakugirira nawe aba ariko ubagirira. Iri ni itegeko ridakuka ry'inkuru nziza. Niba wifuza ibyiza abandi ukabakorera nabi urakosa. Ivanjiri tubwiye yeruye nidukunda wadukunda gusa ntacyo tuzaba turusha abapagani. Ngaho rero shyiramo itandukanirizo ukore ibikorwa birenze iby'abapagani bakora, ukunde nk'uko Yesu yadukunze. Urugero rwacu ni rumwe, ni Yesu Kristo. Numureba azakwigisha gukunda udategereje ko babanza kugukunda. Wese yamanutse aza muri iyi si twaramukunze, twari twaramumenye se, ahageze se bwo yafashwe ate, yakunzwe ate, yakubiswe kugeza ubwo abambwa ku musaraba. Ngurwo urukundo Yesu adusaba ni urukundo ruca no ku musaraba rukagumaho, rugakomera, rukera imbuto, rugakiza n'abatugiriye nabi. Rero Yesu aduhe impuhwe ze kuko nta n'undi wabasha kuziduha. Yesu ugwa neza umutima wanjye uwuhindure nk'uwawe. Yesu ugwa neza umutima w'uwumvira ijambo uwuhindure nk'uwawe. Nyagasana kumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.